Ya, haleluya! Haleluya. Nzamurira icyubahiro gake gusa. Yimusa emikono gyo waggulu. Nzamurira icyubahiro cy'Imana. Katonda omuddiza ekitiibwa. Reka mbabwire akangaka, ubundi mpite ninjiramo. Leka mbabuulire kino, oluvannyuma nyingiremu. Bibiliya iratubwira ngo Dawidi Bayibuli etugamba Dawudi agiye kurwana na Goliyati. agenze okulwanya ne Goliyasi. Yego. Waawo. Yaragiye abasanga mu rugerero cyangwa se abasanga mu ntambara. Egenda n'abasanga mu lutalo. Asangayo bakuru be. Asangayo bakulu be. Asangayo Abisiraheli barwana n'Abafilisitiya. Asanga Abayisirayiri nga balwana n'Abafirisuuti. Ahageze asanga Abisiraheli bari mu myobo. Yatuuka n'asanga Abayisirayiri nga bali mu mpuku. Umufilisitiya Goliyati yabateye ubwoba. Firisuuti Goliyasi abatiisizza. Dawidi araza afite impamba ye. Dawudi n'ajja ng'alina by'alina. Araza era n'ajja abasanga mu myobo. abasanga mu mpuku. Agenda atwarayo impamba. N'atwalayo ebyokulya. Ababaza ikibazo kimwe. Abuuza ekibuuzo Arababaza kimu. ngo ikibabesheje mu myobo ni iki? Ekibalese muno mu mpuku kiki? Baramubwira bati ariko wowe Naye ate ggwe intama zaguhumishije amaso. endiga zaakuziba amaaso. Ntabwo ureba uriya Mufilisitiya. Tolaba oli Omufirisuuti. Niwe watumye twinjira mu myobo. Omufirisuuti yatuleetedde okuyingira mu Habuze mpuku. umuntu n'umwe warwana nawe. Wabulayo omuntu omu yenna Kuko uriya alwana naye. kuko uriya Mufilisitiya ni umurwanyi. Kubanga Omufirisuuti oli mulwanyi. Kandi ubimazemo igihe. Ate ng'amaze ebbanga mu kulwana. Dawidi arabaza ati se Dawudi n'abuuza yenna no muri ati, ba basirikare bakomeye habuze n'umwe? Mmwe abasirikale ab'amaanyi mubuliddwamu n'omu. Asanga bose bari mu myobo. Basanga bonna bali mu mpuku. Havamo umusirikare umwe atanga amakuru. Wavaayo omusirikale omu n'aleeta Yari amawulire. akenewe kuri Dawidi. Yali nga Yari akenewe kuri Dawidi, Dawidi yari akeneye. Dawudi gwe yari yeetaaga. Aramubwira ngo umwami yaravuze N'agamba kabaka ngo yagamba umuntu uzica uriya Mufilisitiya, omuntu anatta Omufirisuuti, icya mbere esooka azamushingira umukobwa we. Anamufumbiza muwala we. Dawidi arabaza ati nta nkwano bazamuca? Dawudi n'agamba tebajja kumusalira bintu byonna. Nta nkwano bazamuca. Tewali bintu byogenda Inkwano omujjako. za mbere Ensonga ni esooka ukwica uriya Mufilisitiya. okutta Omufirisuuti oli. Dawidi n'ubundi asanga iwabo nta nka zibayo, ahubwo Dawudi habayo. n'asanga ewaka tewali n'ente n'emu. Arabaza ati icyo cyonyine gusa? N'agamba ekyo kyokka. Aravuga ati kandi icya kabiri. Ate ekyokubiri. Icya mbere azaba umukwe w'umwami. Esooka ajja kubeera muko wa Icya kabaka. kabiri umwami azamuha igice cya kabiri cy'igihugu. Kabaka anaamuwa ekitundu ekyokubiri eky'ebintu bye. Nanjye nitwa umwami. Era nange mpitibwe kabaka. Baramubwira bati niko umwami Ne yavuze. bamugamba weewaawo omwami kabaka bw'atyo bw'ayogedde. Aravuga ati noneho nimufate impamba zanyu. N'olwekyo mukwate ebintu byammwe. Ndagira ngo ndebe umuntu wangeza ku mwami ansubiremo Ndabe ayo magambo. omuntu anantuusa ku kabaka Reka oyo. nihute, bamugeza ku mwami. Era ne bamutuusa ku kabaka. Hanyuma umwami amusubiramo ayo magambo. Kabaka n'amuddamu ebigambo ebyo. Aramubwira ati ariko wowe uri agasore k'umugenda. Wakasola gwavubuka Ntabwo gwatambula. washobora kurwanya uriya Mufilisitiya. Oyinza okulwanyisa Omufirisuuti oli? Dawidi aramubwira ati Dawudi n'addamu nti yabaga mu ishyamba, yabeeranga mu ddungu, intare ikaza ate empologoma nejja ikaza gutwara umwana w'intama. nejja okutwala akaana k'endiga. Iyo intare yafataga umwana w'intama, Empologoma bwe yakwatanga akaana k'endiga, narahubukaga yaddukanga nkayicakira, era n'agikwata nkayasamura, n'ayasumula akama nkayikuramo kayo, umwana w'intama. ajjamu akaana k'endiga. Yaza kundwanya, Ng'egenda okunwanyisa, nkayivutagura, era n'enjasayasa, yarangiza nkayica. Mala ate n'enjitta. Sawuli aramwitegereza. Sawulo Aramubwira n'amwetegereza. ati si ibyo byonyine. Si ebyo byokka. Iyo hazaga idubu Wajjanga eddubu igatwara umwana w'intama, etwala omwana gw'endiga, narayicakiraga, era nagisembereranga, narayicakiraga, nagisembereranga era nkayishwanyaguza, n'engibetenta, nkayambura umwana w'intama. n'engijjamu omwana Yaza gwe. kundwanya, Ejja okunwanyisa, nkayivutagura, naye n'enjasayasa, nkayica. n'efa. Sawuli areba ako kagabo, Olaba akasajja ako, ako gasore kavuga ayo magambo, akavubuka akoogera ebigambo arakabwira ebyo, ngo ngaho jya kurwana. Egamba genda okulwana. Akambika imyambaro ye. Era n'akambaza ebyambalo Dawidi bye. atambutse kabiri, imyambaro Dawidi ayikuramo. atambulamu eddakiika 2, Imyambaro n'ayambula- ayikuramo, arayireka. Neyeyambula ebyambalo ebyo Aravuga ati n'abireka. oya, iyi myambaro jyewe ntabwo nayimenyereye. Bino ebyambalo nzi bituufu sibisaanira. Ahaguruka afite agakoni mu ntoki, N'asituka ng'alina omugwe gwe mu ngalo, afite imvumba mu ntoki. ng'ayina. Aragenda, ageze kuri Yorodani, Bwe yatuuka ku Yoludaani, ahatoragura amabuye atanu, n'alondawo amayinja 5, ayashyira mu mvumba y'abashumba, n'agassa eri mu kasawo ke, agumana agakoni mu ntoki, n'abeera n'akaggo ngo mu yigire ngalo, imbere gatoya. asemberako mu maaso. Umufilisitiya ngawo, Omufirisuuti. Umufilisitiya ngo w'imbere. Omufirisuuti naye ali mu maaso. Abandi bose bihishe. Abalala bonna nga beekwese. Umufilisitiya aramubaza ati we, Firisuuti n'ambuuza, urajya hehe wa musivili we? Gwe omusiviiro olagawa? Dawidi aramubwira ati nijye uje kukwica. Dawudi n'agamba nze okutta. Wowe. Gwe. Dawidi aramubwira ati reka nijye uje kukwica. Dawudi n'amuddamu nti nzaza okutta. Umufilisitiya ukuntu yareshyaga Umufilisiti n'imbaraga bwe yari ze, ng'awanvuye areba n'amaanyi Dawidi ge. araseka cyane. N'alaba Dawudi Aramubwira ngo n'amusekerera. wowe Gwe uza kurwana nanjye ukazana inkoni. Oze okulwanya nange n'ojja n'omuggo. Ubu se urandebye ureba ndimbwa? Olabye nze n'ofaananyisa nti ndi mbwa? Niko Goliyati yabajije Dawidi. Bw'atyo Goliyasi bwe yabuuza Dawudi. Dawidi aramureba. Dawudi n'amulaba. Aramubwira tumva. N'amugamba nti wulira. Uyu munsi ndakwica. Olwaleero ngenda kutta. Nimara kukwica, Bwe namala okutta, ndaguca igihanga. Nja kusalako omutwe. Nindangiza, Era bwe naamala, ngihereze inyamaswa zo mu ishyamba. Era nkuwe ensolo ez'omu ddungu. Hey. Wow. Umufilisiti aramubwira ati noneho rero yewe, Filisuti n'agamba nti nanjye ate uyu nze munsi ndakwica. Olwaleero ngenda Nimara kutta. kukwica nkubagire ibisiga Era ngenda kubanga n'inyamaswa zo mu nkwaziika ishyamba. Munye zonna n'ensolo ez'omu Dawidi bbanga. Aramubwira tumva rero, Dawudi n'agamba nti nta no, bindi bintu byinshi mvugana tewali nawe. birala byonna Ntabwo ari byenjagala. jyewe ugiye kugutera, Sinze agenda okukuba, ahubwo ugiye kugutera okuggyako agenza okukuba ni Uwiteka, Oyo Katonda, Imana ya Isiraheli Katonda wa Isirayiri wasuzuguye. gw'onyoomye. Umva. Wulira. Dawidi yikuyeho ko ari we ugiye gutera Dawudi ari we ugiye n'ejjawo gutera nti Goliyati. si agenda okukuba Goliyasi. Aramubwira ati ugiye N'amugamba kugutera aze okukuba ni Uwiteka ye Mukama, wa Isiraheli, Katonda wa Isirayiri, wa wundi wagize ute? Oli gw'onyoomye. Uwo wasuzuguye. Oyo gw'onyoomye. Goliyati atera urutambwe. Goliyasi n'akuba oluta. Dawidi afata ibuye, Dawudi n'akwata ejjinja, arishyira mu mvumba, n'alissa mu kasawo ke, atangira kuzunguza. N'atandika okwetoloozaamu. Maze mu kanya ndaje. Mu kaseera nzija. Atangira kuzunguza. Neyeetoloozaamu. Aka kanya Akaseera kano ndenda kuzunguza, njagala kuba nga nsindika, nkagukubitira Goliyati wawe. Nenkuba Goliyasi wo. Umva. Wulira. Nunyemerera ahangaha mpagaze tugahagarara, Onakkiriza wano wenyimiridde, ndenda kugukubitira Goliyati njagala wawe. Kukubira Goliyasi wo. Arazunguza. Era nayetolooza bwati. Arazunguza. Nayetolooza. Arazunguza. N'asindika. Umufilisitiya yamurebye aravuga ati Omufirisuuti bwe yamulaba, muri filime narebye, mu firimu gye nalaba, zaba ari iz'inchina, oba nchina, ntabwo ndarebaho umuntu uzunguza kuriya. Sirabangayo omuntu eyetolooza bw'atyo Avuga ati ejjinja. Aka kana ni akanyacyaro, ibyo karimo ntabwo kabizi. Kiraba akaana kano Avuga ka ati kyalo. Nubwo byaba ari ibihinde, Mubeera nga ntabwo bayindi. ndareba filime nk'iy'aka kana. Sirabanga firimu ey'akaana nga kano. Karakomeza karazunguza. Ekabeerezaamu nga Karakomeza karazunguza. Akabeerezamu. Uko kazunguza, Nga bwekeetolooza kari omukono, gafite amagambo kaali karimo kalina kavuga. ebigambo bye Karavuga kaatula. gati wabuye we, Ekagamba gwe jjinja, ahantu gwe ugiye kukohereza, wengenza okusindika, utaza guhusha, toyisa, ukubite mu cyico. Okube mu kyenyi. Karazunguza. Ne kasindika. Karazunguza. Nekabeerezaamu. Ibuye kararyohereza. Ejjinja ne kalisindika. Umva ijambo nshaka. Wulira ekigambo kyenjagala. Ikubita Goliyati mu ruhande. Nerikuba Goliyasi mu kyenyi. Mumubwirire uwo mukecuru. Gamba omukadde oyo. Umubwire ngo utagenda. Mugambe nti nno togenda mukadde. Mubwire tutagenda, Imana ikubikiye byinshi hano. Mugambe nti togenda, Mukama akuterekedde bingi wano. Biratubwira ngo yikubita hasi yubamye. Bayibuli etugamba bulungi nagwe wansi nga avunnamye. Bisobanura ngo igihugu cy'Abafilisitiya Ekitegeeza eggwanga ly'Abafirisuuti kiratsinzwe, kiwanguddwa. Kiguye imbere y'igihugu cy'Abisiraheli. Ewanguddwa mu maaso g'Abayisirayiri. Yego. Wow. Navugaga ngo muri cya gihugu cy'abanzi bawe, Adde ngamba eri mu nsi ey'abalabe bo, uyu munsi kigwe olunaku cyubamye olwaleero eggwenga evunnamye imbere y'igihugu cyawe. Mu maaso g'eggwanga lyo. Yego. Wow. Iriya family yo mu banzi bawe, Famire y'abalabe bo, nigwe hasi yubamye eggwe wansi ng'evunnamye imbere ya family yawe mu izina maaso rya ga Yesu. Famire yo mu linnya lya Yesu. Haleluya. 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 Reka nihute. Leka nyanguye. Dawidi abonye aguye hasi, Dawudi bwe yaba ng'agudde wansi, agenda yiruka. N'agenda ng'adduka. Ngo nkurikirane neza. Mumpulirize bulungi. Agenda yiruka. N'adduka mbiro. Asanga Goliyati yaguye. N'asanga Goliyasi ng'agudde. Amuhagarara hejuru. N'amuyimirira ku ngulu. Areba Goliyati yari afite inkota. Aba Goliyasi yali alina ekitala. Ayimukura mu N'amugyamu ekitala. Ayikura mu rwubati. N'aggya ekitala mu nsawo ye. Ajya hejuru y'igihanga cye. N'atula ku mutwe gwe. Aragikata. Era n'amusalako omutwe. Hanyuma arangije arwana n'Abafilisitiya, N'alwana n'Abafirisuuti igihanga gifite mu ntoki. Ng'alina omutwe gwe mu ngalo. Arwana n'Abafilisitiya, N'alwana n'Abafirisuuti igihanga gifite mu ntoki. Ng'omutwe gw'Omufirisuuti agulina mu Bene ngalo. wabo bari bari mu myobo, Baganda baali bali mu mpuku, nabo bavayo, alamu ne bavaayo, birukanka n'Abafilisitiya. Era ne bajja okulwana Navugaga ngo n'Abafirisuuti. igihanga ugiye gukura mu gashanga, Omutwe gw'ogenda okujja mu kasanvu, gikure bene wanyu mu myobo. Oggyeyo baganda bo mu mpuku. Yego, igihanga ugiye gukura mu gashanga, Ogwo omutwe gw'ogenza okuggyako ogw'Omufirisuuti. Tume bene wanyu aho bari Eze barazinduwe baganda bo badde basibwa n'aho bari bamaze imyaka badde bamaze emyaka baveyo mu izina rya baveeyo Yesu. mu linnya lya Yesu. My God is. Katonda wange. Imana yanjye guhereho. Katonda wange Reka nze. asookere ku ggwe anzije. Hanyuma Oluvannyuma Dawidi Dawudi ngo intambara irangiye. Olutalo bwe lwaggwa. Umva akantu ushakashaka. Wulira kyenjagala mu gw'oluganda. Intambara irangiye. Olutalo nga luwedde. Irangira afite igihanga cya Goliyati mu ntoki. Ne luggwa ng'alina omutwe gwa Goliyasi mu ngalo ze. Noneho ati kaakano umukuru w'ingabo akulira eggye umukuru w'ingabo omukulu w'eggye araza n'ajja afata Goliyati mu ntoki. N'akwata Goliyasi mu ngalo. Aramubwira ati ngwino tugende. N'amugamba jangu tugende. Mutware ku mwami Sawuli. Twala eri ewa kabaka Sawulo. Umva. Wulira. Dawidi Dawudi bamufashe ukuboko kwa bumoso amukwata mu mukono gwa kkono uk'uburyo kurimo igihanga cya Goliyati. Ogwa ddyo nga gulina omutwe gwa Goliyasi. Aragenda. Era n'atambula. Ageze kwa Sawuli. Bwe yatuuka ewa Sawuli Sawulo amukubise amaso. Sawulo bwe yamulaba amureba ni igihanga cya Goliyati. n'alaba ng'alina omutwe gwa Goliyasi. Abaza umukuru w'ingabo. N'abuuza omukulu w'eggye. Aramubaza ngo harya uyu mwana kaakano ono omwana ninde? Yaani? Ni mwene nde? Mutabani wani? Kandi Dawidi ate nga Dawudi yari yarabaye kwa Sawuli yali abeerewoko Sawulo ari umucuranzi we. Era ng'akuba ebyuma. Ntiyigeze amenya uwo ari we. Teyamanya ani yena. Umunsi Dawidi yagarukanye igihanga olunaku cya Dawudi Goliyati lwakomayo ng'alina omutwe gwa Goliyasi Sawuli yarabajije ngo uyu mwana ni nde? Sawulo Ni mwene nde? yabuuza yoono omwana waani? Afite igihanga cyangwa ng'alina omutwe gwani? Afite igihanga ng'alina cyangwa omutwe gwani? Umva. Wulira. Icyatumye bamubaza ngo ninde ni mwene nde kyamuleetera okumubuuza yaani mutabani waani yari afite igihanga cya kubanga yali alina Goliyati. omutwe gwa Goliyasi mu ngalo ze. Amen. Amiina. Amina. Amiina. Muri iri teraniro mu saaviisi eno ndagira ngo ugaruke Kyenkwanzi njagala odde Ekyankwanzi ufite igihanga cya Goliyati. ng'olina omutwe gwa Goliyasi mu ngalo mu saaviisi eno. Ndagira ngo ugaruke mu Rwanda tete odde e Rwanda ufite mutete igihanga cya Goliyati. Ng'olina omutwe gwa Goliyasi. Muri iri teraniro mu saaviisi ndagira eno ngo ugaruke Tanzania odde e Tanzania ufite igihanga cya Goliyati. ng'olina omutwe gwa Goliyasi mu ngalo. My goodness. Katonda wange. Ndagira ngo muri iri teraniro mu saaviisi eno utware igihanga cya Goliyati mu odde izina rya Yesu. n'omutwe gwa Goliyasi mu ngalo. Ndagira umva muri iri teraniro mu saaviisi eno ndagira ngo uze kugaruka mu rugo ogenda rw'iwanyu okuddayo mu famire eyo ufite ibihamya ng'olina ufite obujulizi ibihamya by'igihanga cya obujulizi Goliyati. obwa Goliyasi mu ngalo. Ufite ibihamya by'igihanga cya Goliyati. Obujulizi uze kugaruka iwanyu oddeyo ewammwe ufite ibihamya by'igihanga cya ng'olina Goliyati. obujulizi obwa Goliyasi. Fata mu kiganza cy'umuntu kwata mu mwicaranye ngalo z'oyo akuliraanye umubwire ngo muri uyu ogambe mugoroba mu kawungeezi ka leero umubwire ngo muri uyu mugoroba akawungeezi ka leero umubwire ngo muri uyu mugoroba akawungeezi ka leero Imana iguhaye igihanga cya Katonda Goliyati akuwadde wawe. omutwe gwa Goliyasi. Imana iguhaye igihanga cya Goliyati akuwadde omutwe gwa wawe. Goliyasi wo. Imana iguhaye igihanga cya Goliyati akuwadde wawe. omutwe gwa Goliyasi wo. Umva. Wulira. Hari abantu baje hano eri abantu abazze wano basaba Imana ko abantu babo barokoka. Ne basaba Mukama nti abantu baabwe Mukama balokoke. Umva, icyo ni Wulira. igihanga, icyo ni igihanga reka. Ogwo nagwo mutwe. Icyo ni igihanga. Mutwe. Nusubirayo uragisubirana. Onaddayo ogenda kuddayo n'omutwe Yego. ogwo weewaawo. Yego. Weewaawo. Hari uwaje avuga ati Mana eri azze ng'agamba Mukama ndakwinginze kwegayiridde reka mva aha ngaha nve mu kifo kino ningera mu rugo bwe naatuuka ewaka mpite ntwara era nsobole okufuna Ngirinda olubuto funa olubuto ubugumba bwanjye ubukureho. Obugumba bukome. Umva nkubwire. Wulira kino. Nujya kuva hano onaagenda ova mu kifo kino urajya kugera mu rugo rwawe otuuka mu maka Imana go ihita ikuremera igihanga cya Goliyati. tondeddewo Twara igihanga cya Goliyati. ddeyo n'omutwe gwa Twara Goliyasi igihanga cya Goliyati odde nshuti n'omutwe yanjye. gwa Goliyasi. Twara igihanga cya Goliyati muzehe. Odde n'omutwe gwa Goliyasi muzeeyi. Haleluya. Haleluya nnyo. Imana ireme igihanga cya Goliyati. Kama kuwe omutwe gwa Goliyasi okwata Tuvuge ngo mu ngalo. amena. Tuddemu amiina. Twongere ngo amena. Tuddemu amiina endala. Twongere ngo amena. Tuddemu amiina. Igihanga cyande? Omutwe gwani? Igihanga cyande? Omutwe gwani? Muzehe utware igihanga cya odde Goliyati. n'omutwe gwa Goliyasi. Utware igihanga cya odde Goliyati. n'omutwe gwa Bari Goliyasi. bazi ko yakurangije uyu munsi utware yali igihanga amanyi nti mu izina yakumaliriza rya Yesu. mu linnya lya Yesu. Utware igihanga cyane. Odde n'omutwe gwani? Ngirira gutya gakeya. Kola bw'oti engalo zo. Vuga ngo mwami Yesu. Gamba ayi kabaka Yesu. Igihanga cya Goliyati. Omutwe gwa Goliyasi. Ukishyize mu biganza byanjye. Ogutadde mu ngalo zange. Ukishyize mu biganza byanjye. Otadde mu bibatu byange. Ningaruka iwacu. Naddayo ewaka. Ntago nzirirwa mvuga. Sigenda kwogera. Ahubwo igihanga cya Goliyati. Omutwe gwa Goliyasi. Nicyo kizaba kigenda kivuga. Kweyogerera. Igihanga cya Omutwe gwa Goliyati. Goliyasi gwe gugenda kwogera. Amina. Amiina nnyo. Kandi ngiye guhanura. Ate ngenze kulagula. Utware igihanga cya Goliyati. Obanga olina omutwe gwa Goliyasi. Yego. Wow. Ntabwo byirirwa ujya gusobanura. Tekyetaagisa genda Imana kunnyonnyola. ikuremera igihanga cya Goliyati. Kama akuwa omutwe gwa Ntabwo Goliyasi. byirirwa usobanura ngo narwanye na Goliyati. Oya. Tekyetaagisa gamba nti narwana ne Ntabwo Goliyasi. byirirwa bisobanura Tekyetaagisa kunnyonnyola ngo uvuge nti uti byagenze bitya. byatambula bwe biti. Nedda. Igihanga cya Goliyati Omutwe ubwacyo gwa Goliyasi gitanga amakuru. Guwa amawulire. Igihanga cya Goliyati ubwacyo. Omutwe gwa Goliyasi. Twara igihanga cya Goliyati mu Twala izina omutwe rya gwa Yesu. Goliyasi. Twara igihanga cya Goliyati Twala mwana omutwe wanjye. gwa Goliyasi mwana wange. Haleluya. Haleluya. Twara igihanga cya Goliyati mu Twala izina omutwe rya gwa Yesu. Goliyasi. Twara igihanga uku kwezi Mugambe mu mwezi guno nuko tugiye kwinjiramo. Ne gwe tugenza okuyingira. Dutahanye igihanga cya Goliyati. Tuzzeeyo nga tulina omutwe gwa Goliyasi mu ngalo zaffe. Imana ikubohore. Katonda akusumulule. Iguhereze igihanga cya Goliyati akuwe ugitahane. Omutwe gwa Goliyasi oddeyo nagwo. Usubireyo uri muzima. Oddeyo ng'oli mulamu. Imana iguhe ubuzima. Katonda akuwe obulamu. Ikubohore. Akusumulule. Ikubohore. Akusumulule. Utahane igihanga cya Goliyati. Oddeyo n'omutwe gwa Goliyasi. Imana yanjye ikubohore. Katonda wange akusumulule. Utahane igihanga cya Goliyati. Oddeyo n'omutwe gwa Goliyasi mu ngalo. Imana yanjye nikubohore tuvuge ngo amen. Tuddemu amiina. Yimperereza icyubahiro yo kabyara. Muwe ekitiibwa oyo muzadde. Ongera uyimpere icyubahiro. Ddamu omuwe ekitiibwa. Mbega abantu ndiba batahanye ibihanga bya Abantu Goliyati. bendabye mwattu nga baddayo n'emitwe gya Goliyasi mu ngalo. Mbega abantu bacyuye ibihanga bya Ddaba Goliyati. abantu baddayo balina omutwe gwa Goliyasi mu ngalo. Mbega abantu bacyuye igihanga cya Goliyati. Bannaaye abantu abasobodde okuddayo n'omutwe Mbega gwa abantu Goliyasi. bacyuye igihanga cya Goliyati. Abatemye omutwe gwa Goliyasi. Heya.